yuko uwo mugabo yamufashe amuta muri wese ariko mu kumuta muri wese yazize ngo iyo telefoni ye n'amafaranga yari yamutwaye ngo 10,000 hagaze muri karitsiye izwi nk'umukamenge aha ngaha niho muri inzu mubona hari ubwiherero bwari bufite metero zigera muri 15 mu ijoro ryakeye niho basanze umukobwa waruzwi ku mazina yakarara kagenda uyu mukobwa bamusanzemo abagizi ba nabi bari bamaze kumutema ndetse bamutaye muri uyu mwobo dore ko ngo bamukuyemo ari guhumeka kuka kanyuma noneho numva induru iri gutera umuntu ari kuvuga ngo ni muntabare ngo baramwisha ariko ngo muramurya noneho mita mpubuka mbyuka nsohoka njya hanze mvuga intayiwe ntizo n'umwana uguye muri toyi numva umudamu Ruwiza ari kuvuga ngo ngumva ngo bamutayemo ngo nikarara kagenda ngo ariko ngo ni sere ngo namukiza bamutayemo njye numvisha amajwi abiri ngo ni sere namukiza noneho dutatuza duhurura twumva akajwi kari kurenga kavugira kure ari kuvuga ngo ayiwe ngo banyishe ngo ni muntabare ngo nundi nubwo ndimo sindi umuntu banteye imishyo nuko nguko yavugaga nyine noneho birangiye bajya kuzana intuza umugozi baramuboha bamuzamura amamugejeje hano amurambitse aha dusanga bamutemaguye ku maguru. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuze ko icyabaye imbarutso kugira ngo uyu mukobwa bamute mu bwiherero bwa metero 15 ari uko ngo bamwe mu basore bari gukekwaho mu kubigiramo uruhare harimo umwe ngo bari baherutse kurarana ariko ngo uyu mukobwa akaza kumwiba radio ye ndetse na telefone agatwara n'amafaranga agera mu 10,000 ibi ngibi ngo uyu musore akaba yabikoze ari kwihimura yuko uwo mugabo yamufashe amuta muri wese ariko mu kumuta muri wese yazize ngo iyo telefoni ye n'amafaranga yari yamutwaye ngo 10,000 yamujyanye iwe ajya kumusambanyirizayo arangije rero amafaranga za telefoni aza kuyimusubiza ariko amafaranga ntiyayamusubiza undi arakomeza mu rwari inzika ubwo rero nibwo byarangiye amutemye rero ukuntu bimeze ngo umukobwa nyine abigeze kujyana iwe mu rugo bagiye gusambana aragira amutwara telefone ni radio kongo rero niko byavuye aho nibyo byigira kuvugirwa amahano mu kabari avanga namufata ngo azamwica none ubwo rero urumva kuko nyine yabikoze uyu mukobwa nk'uko amazina ye n'ubundi yari yarise akarara kagenda abaturage bo muri aka gace bavuga ko imyitwarire ye itari myiza dore ko n'ubundi ngo yarasanzwe atwara abagabo ba bamwe mu bagore batuye muri aka gace ese umuntu w'umubyeyi wari wagejeje saa sita y'ijoro ari mu kabari nubundi hari uwo barimo amaze iminsi bamufatana basambana bamufatiye niwe akomeza abantu bakamubwira ngo yihana akanga kwihana nubundi niko kazi ke mbese ko yarinze kuvuga ngo ni narakimereye yavuze ko ari narakimereye atari umusambanyi nubundi yarananiranye yicuruzaga nta mugabo atatwaraga imico ye ntabwo ari myiza yari wa mugore nyine wibana ufite geto ye umugabo wese abonye yumva mukeneye ufite amafaranga akamwinjiza nuko yarabayo yajyanaga abagabo bandi ntawe atajyanaga n'abana batoya ntabwo yabatinyaga ati uyu ni umwana wenda mbyaye ananirwe kutanjyaho mbese yaheraga ruhande niko bamwimbye akarara kagenda kubera kurara agenda ijoro ashaka abagabo nicyo bari mwitiye nyuma y'uko bimenyekanye ko uyu mugore ari muri ubu bwiherero inzego zitandukanye zaje ndetse bohereza mikamba bamukuramo bakimukuramo yari afite ibikomere ndetse ngo ari guhumeka akuka kanyuma yatangaje bamwe mu bagizi ba nabi bamutayemo ndetse by'umwihariko inzego z'ubuyobozi zakoranye abakekwaga kuri ubu ngubu batawe muri yombi ibi biratangazwa n'inzego z'ubuyobozi zibanze muri uyu mudugudu bita nsaka wacukuye toilette bazana ikiziriko ubwo duhita tucyoherezamo noneho ajya nk'umuntu amuzirika hano arangije amubohana arazamuka ageze hejuru tumuzamura nyine hejuru tumushyize hejuru akihageze ikintu yavuze ati niyo napfa mama ndirera abana ariko nzize sere namukiza ubwo tukimara kumubona rero twahise duhamagara polisi iraziramutwara na pandagare ubwo mu kandi kanya kubera ko bari batatu bafatanyije icyo cyaha abandi nabo nka saa 12 babafatiye kuri kaburimbo bateze imodoka bari bagiye ubwo duhita tubashyikiriza amaboko y'ubuyobozi ubu bose bari ku nzego za polisi twabafashe abo bagizi ba nabi bakoze icyo gikorwa
Twavuye muri uyu mudugudu amakuru twari dufite nuko uyu mudamu yari atwawe ku bitaro bya Kiziguro ariko nubundi ngo akaba atarameze neza akaba yitabwagaho n'abaganga gusa abaturage batuye muri aka gace basabaga ko nubwo yakira inzego z'ubuyobozi zabafasha bakamukura muri uyu mudugudu agasubira aho yaturutse dore ko nubundi imico ye itari myiza cyane cyane ku baturanyi be nitwa Umuyange Jean Baptiste iyi ni BTN TV mu karere ka Gatsibo Rero niwamenye ubwoko bwawo ahantu abayobozi babo ntabwo bashobotse n'ibirebire ugasanga amazi barayafashe barafunga mu minsi yashize amazi yanga mu minsi yashize barafunze amazi noneho yafunzwe nandi ni yafunzwe n'uyu mugabo bamwita nimba ari Fabien nimba ari yego yaraje arayafunga bigera kure cyane rwose pe bagiye tujyana kuri basake byamaze nk'ukwezi amazi naye hari n'abaturage batuye mu karere ka Nyarugenge ho mu murenge wa Kanyinya mu kagari ka Nzove mu mudugudu wa Rutagara ya kabiri bavuga ko babangamiye n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze muri aka gace nk'uko bo twaganiriye bagiye kuba babigarukaho mu bibazo uruhuri biterwa ngo n'aba bayobozi umuyobozi aba yaguhaye uburenganzira bwo kubaka ubwiherero yarangiza akaba ari uza kubusenya nanone sinzi icyo na umuyobozi yabapfa n'umuturage wa hano ubwo wafunde mwana kambere bahaye uburenganzira uyu mumama kubaka umusarani ubwiherero abantu bazajya bajyamo ariko ikibabaje ubwo bamuhaye ibyo byangombwa akaba nabo bagaruka bakabisenya birakeka ko yuko ari cyo baba baravuganye na nabo wenda bashaka ko atanga ruswa ariko bikanga akaba nayo mpamvu baje kumusenyera twabonye ibintu biza bisa nk'ibigwirirana ariko mu byukuri abaturage bagerageje kubanza gusakuza barangije mbona babaye nk'abatuje gacya nyuma bagaruka bakuraho ibintu byose ariko mu byukuri umuntu ufite imiryango irenga itandatu gusenya ubwiherero n'abundi bahaye ibyo bintu banyiri urugo badahari hari abana mu byukuri nagaye ubuyobozi cyane butuyobora kubera yuko bari gusebya umukuru wacu kuko n'abaturage ubwabo barababujije baragenda barababwira ati abantu barajya he nibabyumva nyuma baragaruka bakuraho mbese natwe byaratubabaje nk'abaturanyi hano hari harimo umukozi wubakagamo hano yarahavuye ubwawe baramukubitira hano hepfo ari abayobozi n'abayobozi b'imidugudu ntabamutekano baramukubita ajya no kwivuza kandi n'ubu ngubu mazina yarimo yarayafunze ntabwo tuzi umuntu wayafunze bwo yarafunzwe rero hano mu dugudu tugifitemo ikibazo pe ni ikibazo kinini bakomeza bagaruka kuri ibi bibazo ndetse bagakomeza no kwihene zariwe ziriwe n'aba bayobozi b'inzego z'ibanze bagasaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego ziri hejuru kugira ngo iki kibazo gishobore kuba cyabonerwa umuti cy'aba bayobozi bigize indakoreka ubwo twe dusaba ubuyobozi ko tuvugira ubuyobozi bwo hejuru butuvugira ibi bintu birimo kubera muri uyu murenge kuko uyu mama si ubwa mbere bamukoreye bino bintu hari ihene yagiye kuragira umwana yasohoye yagiye kuragira ihene ze barazisohora barangije abashinzwe umutekano cyangwa abashinzwe imibereho myiza nibo bari izo hene ze iki kibazo turibaza impamvu uyu mubyeyi icyo bamuhora zarenye bagarura eshatu urumva ko imwe n'uwayibaze n'umuturanyi we none rero ibyo bintu byabaye mu cyumweru cyashize aho bari iyo hene barangije baza basenya na toilette donc mu mazu atuyemo na toilette ubu ngubu bafite ubwiherero ntabwo afite turibaze se aba baturanyi uyu muvandimwe wacu azajya ajya mu bwiherero bwa hehe ikindi bamufungiye amazi biturutse mu nanone mu nzego z'ibanze turibaza ibi bintu bizakomeza gutya turasaba ubuvugizi ko batuvugira
Ikibyihishe inyuma byo ni byinshi buriya rukuntu buri namwe umuntu wenda agerageza gutera agira abayikurura mambere ihene ngo hariza rizemerewe kuragirwa n'izindi bazaka umwana zifite mu ntoki batware nyimwe barayitwara ibindi ni ibintu by'amakimbirana araho bafitanye n'inzego zibanze ubwo umutekano ngo byabayeho ngo munyiruru rugo ngo yatwaye umugore w'abandi ngavugira kuri televiziyo nuko nyine byabaye birebire gutyo ni ibintu nk'ibyo ngibyo bigenda bihurirana ariko na mpamvu yo gusenya ubwiherero abaturanyi nta wundi bwiherero bafite ni mu gihugu twari muri aka gace twagerageje kuvugana n'umwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze muri uyu mudugudu tumubaza kuri ibi bibazo nawe adusubiza mu magambo yagira ati nge nitwa Kwizera Fabien nshinzwe iterambere mu mudugudu wa Rutagara ya kabiri aha abo baturage rero sinzi nimba wahanyuze ngo urebe aho hantu nitiyo iri ku muhanda iri hejuru ni ukuvuga ngo iyo tiyo ni ndende ifatiraho nk'abaturage bo hepfo ku muhanda ni benshi bafatiraho nk'abantu nka 15 cyangwa 20 iyo tiyo rero kubera ko hari abaturage uganiriza ntibumve hari tiyo imanuka iyo tiyo iramanuka iri hejuru iri mu mabuye hanyuma rero twagerageje uburyo bwose tubwira abaturage iyi tiyo mureke tuyishyire hasi ducukure inyure hasi ariko na nubu byarananiranye ibyo hari izindi nzira abantu bacamo kugira ngo bahabwe ibyo bintu akenshi twebwe mu mudugudu iyo abaturage batuganye bakatubaza ibyerekeranye n'amatuwarete n'iki hari izindi nzira bagomba gucamo mu buyobozi bw'ibanze bakabibaha bakabijyana kubisinyisha ku kagari kugeza kuri ubu ngubu muri aka kagari kanzove ho mu murenge wa Kanyinya abaturage bakaba bakomeza gushyira amajwi yabo ejuru basaba ko bakagombye kubagira igikorwa mu mavugurura y'inzego z'ibanze kugira ngo bashobore kuba bahumeka Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kanyinya ho mu kagari kanzove